ikorera aho twitabiriye iburanishwa ry'urubanza rwa Muheto Nshuti Muheto Divine wabaye Miss Rwanda ndetse ukiri no ku ntebe sibyo ra niba kiriho ntabyo nzi niba kiyarya ayo mafaranga ntabyo nzi hanyuma re twabasuje mwese kandi tubahaye ikaze twabaye abantu benshi turi ku rukiko turi abanyamakuru benshi bagiye batandukanye abakameraman twaje kumva uko bimeze ndetse n'uwo bita fata ku mavuta arimo mu kanya we niwe ugiye gukurikiraho kuko urubanza rwa Muheto rusa nkaho rurangiye rero Muheto mu byahashinjwa narashinjwa kunywa ibiyobyabwenge cyangwa inzoga hanyuma agatwara yasinze kandi adafite uruhushya rumwemerera gutwara ikinyabiziga rero aremera ko yanyweye inzoga kandi nyuma yo kuzinywa agatwara ariko we ntago aremera icyaha ko yanyweye gake ariko we ntago abacamanza be cyangwa umushinjacyaha yamushinje ko yakoze isubiracyaha mu byo yakoze n'isubiracyaha kandi yakoze isubiracyaha ahantu hagiye hatandukanye yanyweye inzoga bwa mbere aratwara aragonga bwa kabiri nanone arafatwa muri uko gufatwa rero ari gushinjwa ko yabeshye yabeshye ikigo cyangwa polisi yabeshye polisi avuga ko atari we kandi umupolisi yamusanze ari we umaze kugonga aramubaza ngo se ni wowe hashize akanya aravuga ngo si we rero bavuze ko icyaha cyangwa guhunga yego guhunga ndaza kwifashisha mu byo nanise kugira ngo naza ngo nta guhunga ntago ari ukwiruka mu byo ndi kuvuga wende by'umushinjacyaha yamushinjije ngo guhunga ntago ari ukwiruka ni uguhishya ibimenyetso ubeshya urwego rubi kugukurikiranaho icyaha guhunga cyangwa kwihisha ni ukubeshya muvunyi turi kumwe ni ukubeshya urwego yego we yarabeshye agonga bwa mbere agonga we babifashe nyine babihuza n'ibi byabaye ejo bundi n'ibi bari kumushinja rero we ikintu ashinjwa ni uko yabeshye urwego muri uko kubeshya urwego rero ngo ntago yirutse ahubwo baramubajije asubiza ko ngo atagonze nyuma aza kubyemera ibyo rero nabyo ngo biri mu bintu kandi ngo ntibamusanze iwabo cyangwa bamusange muri bene wabo icyo cyo nicyo kigaragaza ko yihishe hanyuma bavuze ko nanone akurikiranwaho isubiracyaha isubiracyaha ryo kunywa ryo gutwara yasinze yego cyangwa kugonga gutwara ikinyabiziga atabiherewe uburenganzira yego ntabyo afite ngo cyakoze icyo afite ni provisoire provisoire rero ntago ikwemerera kuba wajya mu muhanda ngo utware iyo urwo ni uruhushya rukwemerera gutangira kwiga gutwara urwo ni icyangombwa kikwemerera kuba wahabwa perime we nicyo yari afite ikindi bavuze ntabwo provisoire ari yo ikwemerera kujya mu muhanda ntabwo ari ikwemerera kujya mu muhanda yego ikindi umushinjacyaha yavuze hari akantu Muheto yavuze ngo ni umwana ngo ni umwana yego ngo ni umwana rero umwana ntabwo akina mu muhanda cyangwa ntabwo akina anywa inzoga umwana asoma ku gatama ikindi umushinjacyaha yavuze ko atari umwana Muheto kuko ari hejuru y'imyaka 18 imwemerera no gusoma ikimenyimenyi ngo kigaragaza ko yakoze icyo cyaha nuko yamaze kugikora agahunga aho hantu banamubaza akabeshya mu rwego rwo guhisha iki ibimenyetso yego hanyuma twagiye bari kutubona turi ku rukiko ni ukukubita tubangura hano Kicukiro niho habereye urubanza rwa Muheto yego kwa Miss Muheto nk'uko tubimenyere ko abantu bashyira mu muhezo imanza ntabwo rwe rwabereye mu muhezo rwabaye imbona nkubone nk'uko ibintu byabereye imbona nkubone sibyo kwari umusitari kuki batashyize mu muhezo kwari umusitari kuki batashyize mu muhezo hoya ni umusitari ariko uriya mwana buriya witegereje rero muvunyi witegereje buriya uriya mubyeyi we
cyangwa ibyamubayeho yego no gushaka gutanga isomo eh no gushaka gutanga isomo ariko nago bivuze ko rwose nago bivuze ko rwose muheto yagumamo ahubwo natanga isomo tanga isomo twana twimitsi dusigaye tunwa cyane buraruriya niwe bazi aho batazi ni benshi ndakurahira oya nawe nukuri da aho batazi ni benshi yeye ngo harahantu ngo bitaranoshe ngo raki utuntu tuzina nkutu sanga abana babaye umwenge ngo yari yakanze umwenge ngo yarawukanze yeye yarawukanze agati karaturika ariko we yemera ko yanyweye gake yego yanyweye gake hanyuma aratwara ariko ubugenza cyaha cyangwa ubushinja cyaha bamubwiye ko ibyaha bimuhama kubera ko gutwara ufite gutwara kujya mu modoka ubugomba gutwara ufite perime cyangwa yego ufite perime cyangwa ubiherewe uburenganzira ari we muri kumwe ariko muheto nta we bari kumwe yapfuye gutwara ajya mu muhanda aratwara hanyuma yego komeze tubwire ikintu byagiye bigenda nuko mu polisi yaramubajije yego yamaje ngo si wowe wakoze impanuka aho bigaragaza ko icyaha yakoze yahajemo guhunga ya mupolisi yaramwegeye amubaza ntago ari wakoze impanuka aramubeshya ati singe kandi ari we ibyo nabyo biri mu cyaha aregwa rero we icyo yakoze rero nyuma y'ibyo yarihishe hanyuma ahunga aho ngaho nabyo aregwa hanyuma bamusabiye umushinjacyaha yamusabiye amezi atandatu amezi atandatu n'ibihumbi ijana na mirongo inani y'ihazabu amezi atandatu n'ijana na mirongo inani y'ihazabu yego yamusabiye nyine nk'uko ubu nawe uri kubisubirishamo yamusabiye ibihumbi ijana na mirongo inani by'ihazabu n'amezi atandatu mu gihe icyaha cyaba kimuhama kubera ko yakoze isubiracyaha ikindi yatwaye nk'ubu iyo utwaye utabiherewe uburenganzira yego bavuga ko akenshi uba ugamije gukora icyaha ni icyaha aba agamije gukora yego yewe ku buryo niyo yagira ibyago akagonga umuntu bavuga ko yabigambiriye yego kujya mu muhanda rero udafite ibyangombwa bivuga ko ari icyaha ugamije kwangiza abantu cyangwa kubagonga yego no kwangiza ibintu yego rero icyo cyaha ni icyaha kiremereye kujya mu muhanda utabifitiye ibyangombwa ubwabyo cyonyine ni icyaha yego sinzi niba hari ibindi by'amatsiko ufite kugira ngo nkibaza nti aya mezi atandatu kuri muheto wacu n'isi uriho aya mezi atandatu urabona byibaraza gusiga isura ki kuri muheto wenda hari aho bamusabiye wenda ingingo sinagenze ikurikirana neza hari n'aho bavuze h'amezi abiri hari n'aho bavuze h'amezi atatu ariko umushinjacyaha yatsimbire ku mezi atandatu kuko ni isubiracyaha yakoze kandi ibi bintu harakurikizwa itegeko ntabwo hakurikizwa ngo uyu muntu ninde yego rero nibaza gukurikirana bakabisesengura bakagira gute ingingo ku yindi yego muheto ushobora kumufata twisesengure n'ubu bwacu ibyo tubyihore noneho twigarukire nkatwe ese muri bya bindi bagenderaho bajya muri misi rwanda ngo umukobwa ufite umuco n'imyitwarire ngo n'uburanga uburanga bwawe ufite ariko nawe yarabyivugiye ariko mwana yanjye ukuntu namubonye yarameze ntabwo yarakiri wa mukobwa ufite uburanga nawe n'isura ye yijimye ni ukuri kuko ibintu byamuhaye mu bantu reka yari amaze iminsi ahantu ari mu maboko ataraye yego niyo siyo mpamvu kari ibibazo wa muntu we rero ibi bintu yakoze ahubwo bamurinde cyane bamurinde iki kuko
uyu mwana ashobora kuza kugira ikintu bita depression. Nese abagore bamufunga. Ngaho nawe reba abantu bari hano. Nibamufunga umusitari no umukobwa. Ntabwo n'umuntu ari bwarije depression. Weretse aba bantu nababonye. Weretse abantu badukurikiye abantu bari hano. Ndimo ndabareba rwose. Mbabarira ubereke. Izi ni kamera zaje kuri. Izi ni ibinyamakuru byose bikorera hano mu Rwanda. Izi ni kamera zose zibari bose n'abafite aho bahure n'itangazamakuru. Nibo baje nta TV amaki byose gusa ntago ntago yashungire n'abaturage kenshi aba n'abanyamakuru benshi baje kureba wenda ko uyu impamvu gushungerwa gutyo bimeze gutya ni kubera ko ni umuntu udasanzwe sibyo yego ni umuntu abanyarwanda bitoreye kuba miss ufite umuco n'imyitwarire yego kuba rero yaje gushungerwa nuko yako yarafite sugo niki yarafite ahantu ahagaze hatajya buri umwe wese kuba rero haje n'itangazamakuru hari n'abayobozi hari n'umutekano yewe cyane kuba hari abantu bangana gutya yewe no hejuru y'umuhanda barimo abantu wenda ntabwo ariko wabona no hejuru y'umuhanda abantu barahari hari abantu benshi cyane kuba abantu bahari ntabwo ari ikintu gitangaje ahubwo batangajwe nuko ese ibi bintu biri kuba kuri uyu muntu yego ibi bintu biri kuba kuri uyu muntu Jesus ni urimo dusohoza yego ni wa muhungu w'ubwanwa ariko nabonye n'undi w'ubwanwa ni bamwita Kiroso nawe mbonye yambaye ipini mbonye bamukura muri ya modoka itwara abantu baje kubana rero kuba hari abantu bangana gutya kubera ko umuntu udasanzwe yakoze ikintu kidasanzwe niyo mpamvu hari abantu barenga hari umutekano hari abanyamakuru hari iki yakoze ikintu gitangaje kuba umuntu nka Miss Rwanda ajya mu muhanda kandi azi itegeko ararizi kuko ari hejuru y'imyaka 18 kuba umuntu nka Miss Rwanda arenga ku itegeko akajya mu muhanda akanywa inzoga agatwara noneho yasinze akabikora inshuro ebyiri yarangiza akanagonga bimwe mu bidukikije cyangwa ipoto yego akagira ibyo yangiza kimwe nuko umushinjacyaha yasabye ngo urekere indishyi azire uregera indishyi azirege hanyuma ninde uregera indishyi ufite ibye yangije yego yakwangije ibyo mu muhanda ushobora kuba yarangije ipoto se ubwo se araregwa nande ngo ni abashinzwe imiturire n'ibikorwa remezo ubwo ni igikorwa remezo kwangiza igikorwa remezo rero remezo urumva ni remezo uba ugomba guhana hanyuma rero iki kintu yakoze ntabwo gisanzwe niyo mpamvu ndi kukubwira ngo nanabumwere akeneye abantu bari bumuhe hafi bamuganiriza kuko uyu mwana ashobora kugira depresiyo nawe reka nkubwize ukuri usohotse ukabona bano bantu noneho abategereje kureba icyavuyemo noneho nibo benshi cyane sibyo noneho nabibona akabona uburyo icyubahiro yari afite tumugomba nka Miss Rwanda bikanga byamara kwanga abantu bagatangira kumufata ukundi nibi bari kumuvugaho nta kuntu umwana ataza kugira depression akeneye abantu bari bumuganirize hanyuma wenda akaba umwere nyuma akaganirizwa akumva ko ikintu yakoze wenda yabereye urugero abandi n'undi wese bikamubera isomo nyuma ariko abantu bakomeje kugenda babisanisha banabihuza muri cya gihe cya Prince Kid bagiye babikura bavuga ati yego abantu bafite ukuntu babihuza yego abantu bafite ukuntu babihuza bitewe n'iki cyaha n'ibi bintu bya Prince Kid na ba Miss yego kubera ko uyu mu Miss Muheto bivugwa ko ibi bintu bya Prince Kid afungwa bivuga ko ngo wazanye ibimenyetso ntabwo mbizi neza ntabwo mbizi neza ariko wibuke ko uyu munsi twaje mu rubanza rwo kunywa no gutwara wasinze ntabwo ibyo twabijemo ariko wenda impamvu tumuziho tuzi ko ariwe wari umunsi w'icyo gihe yego tuzi ko ariwe wari uriho icyo gihe rero n'ikintu cyose cyaba kibaye nubwo ataba ari we ariko bose bahita batekereza kuri nde kuri wa mu munsi
yego ariko ntago bivuze ko icyaha gihorwa ikindi yego ibyo wenda nanubwo umuntu ashobora kubigarukaho ariko utekereje Miss Rwanda ututekereza Prince Kid ugatekereza Miss Elsa madam we ugatekereza Muheto yego yego ndetse n'abantu bo muri ryo kamba ni kamba mbese na Miss Rwanda y'ubushize yabaye munete atangiye gutekereza abo bantu biyo Miss niyo mpamvu akenshi abantu bari kubifata akabihuza ariko nta cyaha gihorwa ikindi ndetse niburanishwa niba naraje nkagukubita ariko nkaba aricyo akaba aricyo ntari kuregwa muri ibyo cyangwa urwego rukaba ari ibyo rutankurikiyeho kuri ibyo yego icyo nta gakiyo bari icyaha kiri kunkurikiranwaho ariko wetwe icyo tuvuga ni inzoga mwabana mwe rero mureke inzoga urimo ikirere yakurwemo iyo somo mureke inzoga ufite ubwiza buranga ngaho reba abana bato umwana ungana nk'uyu batoya bose usigaye wirirwa mu kabari nibo bantu nibo bakiriya amahoteli afite nibo bakiriya burarirwa ifite pe abantu bakiri bato abana nkamwe batoya nimwe burarirwa nibo bakiriya ba mbere ifite cyane aho kibaza umuntu mukuru nta kimwe inzoga abana bato niyo mpamvu umuheto agomba kubabera urugero kugira ngo munywe izo mushoboye kandi anababere urugero rwo kujya mu muhanda mufite ibyangombwa mw'abantu mwe bihaye gutwara ngo nuko mufite imodoka cyangwa mufite amafaranga yego ngo nuko mufite abantu bafite imodoka ariko badafite perime bakitwa nyine ngo bafite amafaranga bakitwaza icyo bakajya mu muhanda ababera urugero kuko ni icyaha kuko uba wabigambiriye kujya mu muhanda ushobora kwica abantu cyangwa ukabagonga icyo ni icyaha cya mbere kandi gihanwa n'amategeko aho ho ntaho wabariza kuko ndakeka nta muntu utazi iryo tegeko ababarirwe cyangwa ahanwe ababarirwa ababarirwe cyangwa ahanwe bibereka abandi akantu ubushinjacyaha bareba igikwiriye kuko njyewe urumva buri kintu cyo kujya mu muhanda nta byangombwa ufite cyangwa wanyweye ntago ngishyigikira yego ntago ngishyigikira pe niba babona agomba kubabarirwa arababarirwa ariko ashobora no kubabarirwa kubera ko niba ari ukwiga yize ariko njyewe nk'umuntu ntago namusabira amezi atandatu ariko se komeruka ubundi iyo ukoreye icyaha mu muhanda utwaye ikinyabiziga ukagonga ugakora agisida n'urugero cyangwa bagafatwa wanyweye ariko icyiza ni uko wenda yemera ko yananyweye gake uhanwa na tarafiki kuki byashyikirijwe urukiko cyangwa se nisubiracyaha nahise ubu ngubu tuvuge ko nta bantu bafashe bagiye banywa n'ejo bakongera bakafata bakaba cyangwa amafaranga ijana na mirongo itanu ya minsi itanu bamara mu ntuzi bamara bafunze oya ariko impamvu wenda byashyikirijwe urukiko cyangwa ubushinjacyaha iki cyaha yakoze njye ndi kubona ko ari ukugira ngo batange isomo yego ariko kugira ngo batange isomo noneho buriya isomo kugira ngo ryumvikane ku muntu uzwi sibyo ntabwo yaza ngo afate muvunyi cyangwa wenda ngo afate nge abantu batanze nk'icyitegererezo sibyo cyabo ngo iryo somo ryumvikane yego ariko kuba umuntu akoze icyaha umuntu basanzwe bazi umuntu tutazi ko yakwica itegeko akaba ari utangirwaho isomo rya kumvikana cyane yego nkeka ko ari iyo mpamvu kandi impamvu y'urumvikana kuba yafashwe ntego ntago arengana nawe arabyemera ko yatwaye kandi afite gake afite provisoire kandi mwa bantu mwe mbibutse ko provisoire itakwemera kujya mu muhanda gutwara ahubwo iguhesha uburenganzira bwo kuba wabona perime yego kunywa gakeya utwaye kirazira ni icyaha yego.